ישמר גאגצו קוסה חמנה turashoboye gukora ibyiza byinshi kandi vuba aho nihoho murakoze cyane murakoze baturage wo murenge wa Ngarama by'umwihariko hano muri Karambi twagize umugisha n'amahirwe menshi yo kuba twagenderewe n'abashyitsi baturutse irya no hino ariko muranyemerera mberekemo bamwe muri bo batugendereye ku isonga twishimiye kuba turi kumwe na Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nyakubahwa mugenzi Patrice bana ba minister nagira ngo mbasabe mwigire imbere musuhuza abanyengarama mufashe tumwakire n'amashyi menshi cyane ibako mwiterambere ibako mwiterambere Twese hamwe twakiriye kandi nyakubahwa guverineri w'intara y'Iburasirazuba hano Pidansi Rubingisa ni umusangwa mukuru ariko ni umushyitsi uyu munsi muri uyu muganda nawe narasuhuze namwe mundize amashyi tumwakire ishema rya Gatsibo iwako mu iterambere twese hamwe turashoboye gukora ibyiza byinshi kandi vuba murasabana turi kumwe kandi n'umumama umudamu umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'uturere muzi nka Roda madamu nyina wa Gaga Claudine nawe yatugenderewe uyu munsi twafatanyije umuganda n'abasuhuza ibako mu iterambere ishema rya Gatsibo ibako mu iterambere twese hamwe turashaka nagira ngo kandi babwire yuko turi kumwe n'abayobozi b'inzego z'umutekano mu nama y'umutekano itagwe y'intara nabo baje kwifatanya natwe mu muganda turi kumwe n'umuyobozi wa polisi mu ntara komisiyo na Kanyamihigo bande mwasuhuza abanyangara mu bakabona turi kumwe kandi n'umuyobozi w'ingabo reserve force urwego rw'intara Colonel Rwamafigi bande mwasuhuza abanyangarama turi kumwe n'umuyobozi wa RIB urwego rw'ubugenzacyaha bande Rutaro RIB mwarumwiherutse hano ntabwo ari ngombwa mwebwe murabere RIB ntabwo ihakorera cyane abasangwa bandi murabazi ba visi meya harutabazi nibigire imbere bombi mubabone umugabo n'umugore umugabo ni visi meya ushinzwe ubukungu umugore ni ushinzwe imibereho myiza aba nibo bungirije umuyobozi w'akarere urimo kuvugira kuri iyi mikoro turi kumwe n'inzego zikuriye inzego nkuru z'umutekano mu karere nabo barahari aho bari turabakiriye turi kumwe kandi na bamwe muri ba GTF b'imirenge hano hafi baje kwifatanya natwe mu kwakiranya kwa minisitiri ariko abakomeye ni mwebwe abaturage twasanze hano namwe mu ntiza amashyi tubakire nyakubahwa minisitiri n'abashyitsi mwagendanye turabakiriye mu karere ka Gatsibo by'umwihariko muri uno murenge wa Ngarama urugendo mwakoreye mu karere kacu mukaza no kuduha umuganda wo gutera igiti cyane cyane ibiti by'imbuto muri gahunda dufite mu karere kacu igiye kumara imyaka ibiri yiswe Gatsibo igwije imbuto turabashimira cyane yuko muduhaye umuganda wo kuyishimangira yuko akarere kacu gakwiye guhoramo imbuto z'abagatuye ndetse tukanasagurira n'abaturanyi n'abandi batuye hirya no hino ni gahunda twatangije kugira ngo tuba akarere karangwa mo ibyiza byinshi ariko birimo n'imbuto zihagije abagatuye aho
muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 turimo iteganya yuko buri muturage agomba kuba afite nibura ibiti 5 by'imbuto mwaduhaye umuganda wo kugira ngo tubitere ariko munadutangiriza igikorwa cyo guha abaturage ibyo biti nabaraha bose nabararikiye nta muvundo nidusoza uyu muganda ibiti twabizanye buri muntu arabona ibiti 5 imbuto zitandukanye n'ahandi mu yindi mirenge kandi naho tuzagereye kuko twateguye byinshi yakuwa ministre rero tubashimiye kandi kuba mwaje kwifatanya natwe mu gukomeza iki gikorwa ariko tunagisoza muri uyu mwaka gifite insanganyamatsiko mwese mubona hano aho duha uruhara abaturage mwijya na migambi mu kugenda ibibakorerwa mu kugenda ingengo y'imari ndetse nibigomba kujya mu mihigo yakwa ministri gahunda natwe twarayitangije mu karere kacu kandi yagenze neza niko nabyita nubwo igikomeje ubwo umuganda muza kuduha uyu munsi turaza mu byukuri gukomeza kwishimangira nagira ngo munyemerere mbabwire bimwe mu byo twagiye twitaho muri iyi gahunda nago ndi wijyemo byose ariko ndajya mu by'ingenzi aho twasabaga abaturage kutubwira ibyo bakwiye gukomeza gukorerwa twabanzaga kubabwira iby'ingenzi twagezeho muri gahunda y'imyaka 7 ishize NST1 nkuko concept yari imeze cyangwa umurongo mwari mwatanze iby'ingenzi twagiye tugeraho mu karere kacu muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 ndetse na gahunda y'imyaka 5 y'iterambere ry'akarere buri murenge twagezemo bitewe n'ibyahakozwe twagiye tubibagezaho munyemere rero mbagezeho bimwe byagiye bigera hirya no hino mu karere kacu mu nkingi y'ubukungu hubatswe ubwanikiro n'ubuhunikiro bigera ku 110% buri hirya no hino mu karere nabwo buhagije ariko ni gahunda ikomeje ibi bikaba biri muri gahunda yo kugira ngo dufate neza umusaruro mwahozemo na bitubaza hano minister mutuye umusaruro abaturage bagiye kweza bazawufata neza gute kugira ngo ugere kuri benshi ni igikorwa dukomeje rero no muri gahunda y'imyaka 5 turagikomeje kubatse kandi inganda inshya 5 zitunganya ibikomoka ku buhinzi harimo inganda zitunganya ibigori zitunganya imbuto zirambuto turimo duhinga zitunganya ibihaza twujuje uruganda ruzajya rutunganya ibikomoka ku bihaza n'izindi nganda zitandukanye kubatse kandi gare aho abagenzi bategera imodoka 2 mu murenge wa Kiramuruzi n'uwa Kabarore ubu ku bufatanye n'abikorera muri Ngarama na hano turenda kubaka iyindi mu mujyi wa Ngarama ibiganiro tubigeze kure ndumva banabishimiye hari ibyo twabasabye hari ibyo badusabye namwe nyakwa ministri igihe nikigera hari ibyo tuzabasaba kugira ngo mudufashe bikorwe kubatse imihanda itandukanye ihuza imirenge yacu n'utundi turere duhana imbibi imihanda ya kaburimbo ibirometero bigera kuri 38 mu cyaro ntabwo byari bimenyereye ko imihanda mu cyaro y'umukara igerayo ariko byarabaye na hano mwawubonye hari n'indi mihanda birometero bigera kuri 68 by'undi muhanda wa Kagitumba Kayonza ariko hari n'indi muri za centre Nkurunkuru Ngarama Kabarore Kiramuruzi n'indi tuzubaka muri gahunda y'imyaka 5 turimo hubatswe imiyoboro y'amazi birometero bigera kuri 265 bizamura uko abaturage babona amazi tugeze kuri 78% abaturage kubona amazi meza kandi hafi yabo nibura muri 500 hari n'indi miyoboro turimo dukora muri uyu mwaka ndaza kuyibagezaho nyakwa ministri izatuma tuzarangiza iyi myaka 5 abaturage bose bafite amazi nibura muri 500 kubatse ibiraro hari ibiraro byari bitubangamiye bituma abaturage bacu badahahirana bigera kuri 11 hubatswe kandi imiyoboro y'amashanyarazi ni byinshi twakoze mu mashanyarazi aho uyu munsi ugeze kuri 62
hari numuyu numushinga witwa WEP uzatanga amashanyarazi mu cyaro akarere kacu gafitemo utugari tugera kuri 48 mirenge igera ku hafi 10 aho abaturage bazabona amashanyarazi kandi aya ndi ingufu atarayo gucana gusa ahubwo bashobora no gukoresha ibikorwa bibinjiriza amafaranga mu mibereho myiza ya kwa ministri gahunda ya gira inka yarakomeje aho muri iyi myaka 7 twapanze inka zigera ku 276,000 kandi zabaga zihaka zose no kuvuga ngo izingana gutyo zahise zibyara zigenda zigera no kubandi mu myaka 7 ubundi inka yabyaramo yagombye kubyayemo ni bakane agakeya no kuvuga umuntu ashatse kumenya inka uburyo zagiye zikuba wakuba nka kane dukuyemo abagiye bagira ibyago nubwo ari bakeya zigapfa cyangwa zikahura n'ibindi bibazo izi nka rero zose zagiye mu ngo z'abaturage irya na hino mu karere inagaragaza igipimo cyo gukomeza kwiteza imbere tugeze amazi meza nayo narabuze hubazwa ibyumba by'amashuri tunashimira leta yacu mu mwaka wa 2018-19 igikorwa cyo kubaka ibyumba by'amashuri cyahawe imbaraga nyinshi kubaka ibyumba byinshi imyaka 7 yashize twubatse ibyumba bindi 2020 birenga gahunda yo gufatira amafunguro ku ishuri imaze gukataza mu bigo byose nta kigo na kimwe kidatanga amafunguro ku ishuri ubwo gahunda yaranavuguruwe ibiryo bisigaye bitangwa n'uturere ahari harimo ibibazo ariko byarakemutse amavuriro nayo yitaweho amavuriro matoya za health centers ndetse n'amavuriro mu karere kacu dufite ibitaro bibiri ibitaro bya Ngarama bya Kiziguro byaravuguruwe igice cya mbere ndetse n'ibya Ngarama ubu ngubu aho mvugira birimo kuvugururwa faze ya mbere yo kubaka materinete izaba yarangiye bitarenze mu kwezi kwa mbere kugira ngo abajya Ngarama murayibona inzu ya etage izaba irimo byose faze ya kabiri hari indi etage nayo tuzubaka kugira ngo ziriya nyubako zose zari zigize ibitaro zisenywe tube dufite umujyi urimo ibitaro bijyanye n'agaciro abanyarwanda bakwiye twakomeje gahunda yo kubakira abatishoboye aho twubakiye imiryango 188 harimo bamwe aho tumaze gutera ibiti nyakubahwa minisitiri ari namwe muri ariko imidugudu twagiye dufasha kandi dufatanya n'abaturage kubaka ni myinshi byatumye umunyarwanda atura heza abona abubakiwe ariko hari n'abasaniwe bagera ku 2,700 abari bafite amazu atajyanye n'igihe umukuru w'igihugu yifuza yuko tujyanamo abaturage bacu mu miyoborere myiza twafatanyije na polisi y'igihugu kubaka ibiro aho bakorera ndetse n'aho barara mu mirenge 11 bikaba byaratumye ireme ry'umutekano w'abaturage bacu no kwisanzura n'inzego z'umutekano nabyo bigenda neza kubatse urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa Kiziguro uyu munsi nyakubahwa minisitiri nkaba mvuga yuko abaguye muri genocide yakorewe abatutsi abiciwe muri iyo genocide yakorewe abatutsi bose bashyinguwe muri rwa rwibutso turimo turakora n'inyigo yo gukomeza gushyiramo neza amateka yaranze genocide yakorewe abatutsi mu karere kacu ni mu rwego rwo gukomeza gahunda yo kubanisha neza abanyarwanda no guharanira ubumwe n'ubudaheranwa bwabo hakemuwe ibibazo by'abaturage muri gahunda yo kudasiragiza umuturage twakiriye ibibazo bigera ku 6,697 ibindi byagiye byakirwa ku nzego z'ubuyobozi dukemura burundu ibigera ku 6,603 igenanyo cya 97% kandi iyi gahunda nyakubahwa minisitiri tuyikomeyeho gukemura ibibazo by'abaturage biri ku isonga mu karere kacu nk'uko umukuru w'igihugu yabiduhaye mu murongo w'uko umuturage agomba guhora ku isonga n'ibitarakemuka ntabwo bizatinda duharanira kudasiragiza umuturage mu bibazo afite twateje imbere kandi ibigo by'imari bigera kuri 5 bishya byiyongereye ku byari bihari muri iyi myaka 7 navuga yuko imbogamizi zabaye nkeya kuko ubushobozi twarabuhawe uretse wenda umuntu yavugamo icyorezo cya COVID-19 cyadukomye mu nkokora ariko twari tugihuriyeho n'isi yose ibyinshi twagiye tubikora
yakwa ministri munyemerere mbabwire mu ncamake ibyo duteganya gukora muri iyi myaka 5 kandi kwahawe kangwa byahuriweho n'abaturage muri periode navugaga guhera ku tariki 19 kugera uyu munsi abaturage bagiye badusaba kongera umusaruro w'ubuhinzi ku kigero kirenze icyo bariho ari natwe turabibona ubutaka ni butoya icyo dushobora gukora ni ukongera umusaruro ibyo tubihuriyeho n'ibigo byinshi RAB ndetse n'abandi ubwo bivuze yuko tugomba kongera n'igipimo cy'ifumbire n'ubundi buryo bw'imihingire kandi ingamba twarazikoze hari inama twakoze mu Bugesera Bugesera ya gatatu yaduhaye ingamba zo kugira ngo ibimbabwira tuzabigereho kuzamura umusaruro w'inganda kugira ngo inganda zikore ibyo abaturage ba beza cyangwa babona bakomeza kubishyiramo imbaraga henshi bayisabaga izo nganda kuko bamaze kubona aho zigeze ko zirimo zitanga umusaruro gutanga serivisi kandi tuzakomeza kubishyira ku isonga iyongereho 10% bivuye kuri 80% ariko ubundi target ni ugutanga serivisi 100% ibyo ni ibipimo abantu baba bagendera ariko nta kuvuga ngo ubwo nageze kuri 90% weka nkureke ni gahunda tuzakora mu buryo bw'100% nyakwa ministri tuzakomeza kandi guteza imbere ibikorerwa mu gihugu cyacu no mu karere kugira ngo abariho bibanziriza tunabashimira nyakwa ministri gahunda ya school feeding cyangwa yo kugaburira abana ku mashuri aho inganda ntoya ziri mu karere zibanza zigatanga ibyo zikora mu bigo by'amashuri mbere yuko hagira undi ubitwara ibi nabyo byatanze confidence cyangwa se kwiyumvamo yuko ubuyobozi bushyigikiye ibyo bakora n'ishoramari bakora ibijyanye n'ibyoherezwa mu mahanga birimo cyane cyane bikomoka ku buhinzi nabyo tuzakomeza kubiteza imbere n'abaturage barabisabye guhanga imirimo ni ibintu mu by'ukuri biri muri gahunda y'igihugu ariko natwe tubona yuko guhanga imirimo ari byo bishobora gutuma abaturage bacu bakora indi mirimo itari ubuhinzi cyangwa ikunganira ubuhinzi bakora guteza imbere imibereho y'abaturage nabyo byagiye bisabwa abasabwa gukomeza gufashwa muri gahunda zo gufasha abaturage zitandukanye ariko dushyira ku isonga gahunda yo kwigiranya kwa ministri abaturage bakishakamo ibisubizo bagamenya yuko ibyo bafite bishobora kubabera imbarutso yo gutera imbere cyane ko no mu kinyarwanda bavuga ngo akimuhana kagira gate banyangaramo aha iyo gahunda rwose tuyijyemo twese gutuza neza abaturage turabibona mu byifuzo abafite cyane cyane amazi atameze neza no muri uyu mwaka hari abo turimo kubakira ireme ry'uburezi kubaka ibyumba by'amashuri tuzubaka ibyumba by'amashuri byikubye hafi kabiri ibyo dufite kugira ngo tugabanye ingendo abana bakora bajya ku ishuri ndetse n'ubucucike butuma abana basiba abiga imyuga bazagera kuri 60% banaharenge nyakwa ministri turashaka kugira ngo duteze imbere rwose amashuri y'imyuga abaturage n'abana babo bashobore kuyajyamo ubukene nari navuze kugabanya ubukene binyuze muri gahunda zo guteza imbere abaturage the new graduation policy gahunda ihari yo kugabanya ubukene mu baturage nayo tuzakomeza kuyikurikirana aho ayo mahirwe azava kuri 23 akagera kuri 70% nyakwa ministri twasanze n'ikibazo kijyanye n'isuku nke hirya no hino tugomba kukitaho muri iyi myaka 5 tunabyumvikana n'abaturage rwose ko isuku ivugwa mu gihugu cyacu ikwiye kukivugwamo cyose atari Kigali atari Rwamagana atari Kabarore atari Ngarama ahubwo na hano Karambi hakaba hari isuku kandi abaturage bakabigiramo uruhare serivisi gutanga serivisi tuzamura igipimo cya serivisi rwose ku 100% ndetse bikanajyana no gukemura ibibazo by'abaturage baba batugejejeho byiganzamo cyane iby'imanza ziba zabaye amategeko kugira ngo hatabaho gukererwa kugira gahunda nk'intara nyakwa guverineri ari hano buri wa kane turisuzuma ese abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge n'utugari cyangwa abahesha b'inkiko batarab'umwuga baba barahawe imanza n'abaturage kugira ngo bazirangize babakerereza bingana iki ntabwo tuba tugamije kumenya abakererewe ariko ni uguhwiturana
kugira ngo umuturage watanze urubanza ngo rurangizwe byihute abone ubutabera bwuzuye. Turateganya kandi mu rwego rw'imiyoborere gukomeza gusana ibiro by'ubuyobozi hirya no hino utugari n'imirenge ndetse n'ibindi. Yakuwa minisitiri ni igikorwa dukomeje, turashaka kugira ngo uko byahereye mu baturage bigende bizamuka bizagere no ku rwego rw'inama njyanama, tubona ishusho y'iby'abaturage bashaka byenda gusa n'intumbero igihugu gifite. Ibi byose twagezeho nibyo duteganya kugeraho, nago nabura gusoza nsaba n'abaturage rwose kandi baranabitubwira aho tugiye hose mu nteko yuko babikeshanya kwa Perezida wa Repubulika wacu. Kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame uduha ubushobozi, ubumenyi no kuduha umwanya wo gukora izi nshingano kugira ngo ibyo ashaka kugeza ku baturage be bibagereho. Nyakubahwa Minisitiri muzamudushimirire cyane, hari n'itangazamakuru ndabizi biramugeraho. Abanyagatsibo turishimye, turanyuzwe kandi dushyigikiye iterambere aturangajemo imbere kugira ngo abaturage bacu bava aheza bari bajya aheza kurushaho. Muneza amashyi dushimire Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Minisita, uru rugendo mwakoreye mu karere kacu kandi ruradufasha gukomeza gushimangira iyo nzira yo gukomeza gukora ibyiza bibereye abaturage bacu n'igihugu cyacu ndetse n'umurongo muza kuduha n'ibindi bitekerezo muza kuduha n'aba baturage ibyo baza kuduha hano igenamigambi riracyakomeje. Ntabwo turarisoza, hari n'ibyinshi tuza kuvana muri iyi nteko kugira ngo tubishyire muri gahunda y'iterambere y'akarere kacu mu mihigo y'umwaka utaha ndetse no mu bindi bikorwa dukora tugeza ku baturage. Turabashimiye Nyakubahwa Minisitiri kandi mugubwe neza, tubahaye ikaze mu karere ka Gatsibo. Nimwongere rwose mumfashe dushimire umuyobozi w'akarere. Nyakubahwa Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, mukaba n'umushyitsi mukuru aha ngaha. Ibyo umuyobozi w'akarere atugejejeho n'ubundi byari nko gutangira cyangwa se kutwereka n'ubundi ibyo twagezeho, ariko turacyari no murindi genamigambi nk'uko ashoje abivuga kugira ngo tuve ku heza turi tugiye ku heza harushijeho. Rero hashize iminsi turi mu igenamigambi wese agize mu ruhare, kandi abaturage tubiziranyeho, ariko uyu mwanya nagira ngo twongere tubiganire dusabe Madamu Scovia. Madamu Scovia ni umufatanyabikorwa, akaba umutangazamakuru, azadufashe kuganira n'abaturage mu mwanya mutoya mubitwemereye, noneho dukomeze kwitangira igihugu cyiza cyane. Urakoze cyane naho Nyakubahwa Minisitiri, nanjye ni ubwa mbere nkubonye. Abanyagatsibo muraho? Neza. Ose ni ubwa mbere banyise umufatanyabikorwa, uriya mugabo niba kuko yitwa Mumumpera Amashyi. Arakoze cyane, murakoze Nyakubahwa Minisitiri, Nyakubahwa Gavana ndetse na Meya w'Akarere ka Gatsibo, ndetse namwe mwese muri hano n'abadukurikiye hirya no hino. Yendi Scovia Mutesi, iyi ni Mama Urwa Gasabo, ni igitangazamakuru nk'uko yari amaze kubivuga MC. Twifuje rero kuganira n'abaturage n'abayobozi bahari. Aho n'ubundi njya kuri radio cyangwa kuri televiziyo nkavuga, hakabubwo mvuga minisitiri wenda aryamye cyangwa nkabivuga ari mu biro afite ibindi arimo akora, ntamenye ibyo navuze. Urangiye kubivuga byumva, sibyo? Aha, ndaza kuva hano byibushye, simenyere ya mashyi cyangwa nunuki. Hanyuma ariko namwe hari ibyo mugiye kujyamo, hari ibyo mwambwiraga nabyo nkajya kubivuga, hakaba ubwo meya wenda mbivuga ari nko mu muhanda atwaye imodoka wenda ava i Gatsibo aza hano, nabyo ntabyumve, nabyo agiye kubyumvira hano, sibyo? Aha, i Rwamagana ni kure,
hari abantu muri mwe bataragera ku ntara mwese mwageze aho intara ikorera ninde muntu wageze ku ntara ngo azanyobore ndashaka kujya yesu hawe yabonetse umwe babiri iyi ntara ituye kure pe ndabibonye cyangwa ni amahirwe yuko icyaka kujyanye ku ntara kiba cyarangiriye ku murenge sibyo aha ariko aya mashyi ntabwo angana n'ayo ayandi mvuga ko ibyo ngiye kuvuga minisitari bubyumve murakoze rero tugiye kuganira inaha mwese muba mu byiciro by'ubudehe abatarimo ni bande abantu bino barasirimutse bose barimo muri abasirimu mwese muri mu byiciro by'ubudehe mukoramo iki ndagira ngo umukorerabushake bamumere mikoro hari iri hakurya hariya hagira umukorerabushake umfasha birangiye visi meya ari wowe ufite umuntu wambaye jire wumva agifitemo akabaragara niba wowe ubusa niba wowe ufite ra abashaka kugira icyo bavuga nyine ninjye ubabaza mc ndagira ngo ibintu tubigendanemo neza yego ngewe ndagira ngo nibarize uyu mubyeyi uteze urugori rw'amasaro ese ubundi urugori ruba mu masarura gatsibo mba mbona rwose ntumere mikoro tugiye kuganira mba ari ukuntu ibintu bimeze ubundi witwa nde banyita Nyirambonimana Clementine Clementine utuye mu mudugudu w'insinzi akarere gatsibo n'intara ngarama intara ya ngarama oke turimo turaganira hano abantu ntibavange mu bintu byanjye nawe intara ya gatsibo intara ya gatsibo nibyo oke ntidutize umwanya ndimo ndaganira n'uyu mubyeyi ariko kugira ngo abadukurikiye tubafashe aka karere kitwa gatsibo intara ikaba iy'iburasirazuba repubulika ikaba u rwanda murakoze kubisobanurira wowe bitwaye se iki ko ariyo mpamvu urenga mpinguka ngo nkufashe umva rero ukuntu gahunda zimeze uba mu cyiciro cy'ubudehe ntibamo cya kangahe mu cya gatatu wowe urishoboye none se hari amakuru wamenye yuko abantu bavuye mu byiciro amakuru turayafite yuko mwavuye he mu byiciro hanyuma ukajya he umva ko ntitubayeho binyibwira ubu icyiciro turimo twagiye mu dutsinda utwo dutsinda rero turapagasa twamara gupagasa twa dufaranga tubonye mukadushyira mu dutsinda mukabamo imire noneho mu byiciro by'ubudehe muvuyemo mumumera amashyi menshi yavuyemo urakoze cyane rata aha nambutse hakurya hano uriya wari mu byiciro by'ubudehe yavuyemo ajya mu matsinda mwabyumvise twakomeza mbabyikorera nabonye ibyino bitoroshye aha mujyana waramutse mujyana waramutse umugore iyo atwite yipimisha afite igihe kingana icy'inda ya mbere umugore iyo atwite igira hejuru ariko nka mujyanama utaza gutuma mpfa utarahaguruka ndamufasha mwihorere umugore iyo atwite yipimisha igihe yamenye ko yasamye mbese akibimenya ubundi se ubwo abimenya habaye iki abimenya ko yayitwaye nyine ngo iyo umuntu yatwaye inda hari igihinduka muri we mbese nkanjye ubona kugusumba ugahita usumba oya ntabwo mpita nkusumba nyine ahinduka ate umugore utwite icyo ahindukaho uhinduka mu buzima hari ibyo ugenda ubura bimwe hari ibyo ukenera ugasanga nta mpano ufite amano uba uyafite nyine njyewe mbwirwa ngo hari ibyo abura kandi amano ndayafite nyine hari igihe kikubwira ko utwite icyo ubundi muceceke abantu mutwite mwumve niba ariko byagenze ni igiki nyine iyo utwite iyo wasamye inda mbese inda irimo irimo
hari igihe kigera ugahurwa hari ibyo wifuza hari n'ibyo ugomba gukenera nk'ibyo kurya ubushaka hari n'ibyo udashaka nyine ibirera yanda harimo ibitera imbaraga harimo ibyubaka umubiri yego ibyo byose ukaba ubikeneye hari n'igihe kigera umuntu akageraho ataza gukenera iki umugabo we kubera yanda akanga umugabo yego indambira akabura inka noneho rero ukuntu gahunda zimeze uwo mu cyiciro cy'ubudahemu ujyana nkibamo cyakungahe ba mu cyiciro cya gatatu wavuyemo se cyangwa uracyarimo oya navuyemo ujya he ubu ngubu aho umuntu yari ari mu cyiciro cya hariho abari mu cyiciro cya mbere bategaga ko bagomba kubafasha ubu ngubu nta bufasha bagikeneye bagiye he bibumbiye hamwe bishyira mu matsinda babasha kubona bya bindi baburaga abandi bagenda bashakisha ubundi buryo bushoboka kugira ngo bikure muri bwa bukene bari bari urakoze cyane mumushimire cyiciro cy'ubudehe yakigumyemo ariko abari mu cya mbere bajya mu matsinda birakomeza ndagira ngo rero tuganire hano hari icyapa kinini repubulika y'u rwanda minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu hakaza akamenyetso kahagaze nko kuvivura kari mu ruziga uruhare rw'umuturage mu igena migambi ingengo y'imari y'igihugu 2025-2026 igenamigambi ngizemo uruhare gatsibo kuwa 30/2024 imeri ngiyo info minaroke biriya bintu byatera umuntu inyota izuba ryavuye kare ntabyo nsomye noneho ninde muntu uzi mu murenge witwa imibereho ngo anyoboreyo ninde uhazi ok ubwo umurenge ntawo ninde uzi ahantu yitwa mu mibereho wowe urahazi ngwino igira hino niwe muntu wenyine uhazi muri iyi nama aha na visi meya arandeba nk'uhazi ngwino ariko umuntu uzi ahantu mwese mutazi ntabwo akwiye amashyi umutoza w'intore umutoza w'intore wiriwe ushinzwe iki se mu mudugudu ndi umuyobozi w'umudugudu wa nyagisa mu kagari ka kigashi umurenge wa ngarama nitwa marisela kurima banza umbwire muri iyi si uzi abakuru bangahe abakuru ni babiri uwa mbere hari umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu buri mukuru n'abo bantu bonyine barabaho bitwa bakuru abandi ubu nange hari abanyita mukuru hari abita gavana mukuru nawe hari abamwita umwana abakuru ni babiri ku isi nzima umukuru w'umudugudu n'umukuru w'igihugu abandi mwese mujya mu ikamyo tukajyana usibye aba bonyine none se mukuru mu mibereho ngo ni mu mibereho ni imwe mu nkingi z'igihugu cyacu ntabwo ari ukuvuga ngo ni akagari cyangwa ni agace kitwa gutyo uko mbitekereza ni zimwe mu nkingi uretse noneho ubwo uvuze inkingi birasaba ko twumva inkingi zigize inzu harimo zingahe ya mbere ariko tuze kubigendanamo hari inkingi z'igihugu n'izi nzu kandi izo zose nzifiteho uko nzizi noneho reka tuvuge iz'igihugu iz'igihugu umwitarure uyu mugabo arimo arabwira nkumva mfitemo ubwoba iz'igihugu ya mbere niba gutega amatwi tugiye gufata inkingi sinzagaruka mbaze inkingi z'igihugu ariko hari inkingi y'ubukungu ariho abaturage tuba tugana ibyerekeranye no gushaka ifaranga birumvikanye hakabaho n'inkingi y'imiyoborere myiza ariyo igihugu cyacu kigenderamo kugira ngo tube dufite imiyoborere myiza idahutaza umuntu imutega amatwi ikamwumva ndetse ikamugira inama aho biri ngombwa mbese nk'uko ndimo mvuga minisitiri acecetse ni ukuvuga ngo ni imiyoborere myiza yataba ari imiyoborere myiza ntabwo twakamuvuganye nibyo ngenda ntanga urugero ku buryo njye nawe turimo kuvuga gavana minisitiri bicaye
dukomeze akaza inkingi y'ubutabera ubutabera meya yigeze kuvuga imanza zitarangizwa ba gitifu mwaramutse ba gitifu b'imirenge inkingi y'ubutabera barabitwa abahesha b'inkiko bataraba umwuga si uko batazi ubwenge mutumva umwuga mukajyana si uko batabizi ntabwo ariko kazi bakora konyine abo umwuga rero nicyo bakora nibyo baba barombereje buri munsi mu nteranye na gitifu nshobora kujya kwaka icyangombwa cy'uko nasezeranye iyo nkingi y'ubutabera ni na bimwe bavuga ko ntabyera ngo de bishobora kuba abantu nubwo dufite umudendezo ariko ntiyabura uwukoze y'ubutabera amakosa niho yafungira bafungira ibyaha bumvikanisha bananiwe kumvikana tujye ku nkingi yayindi nayo y'imibereho myiza imibereho myiza ni inkingi twese twibonamo buri wese yifuza ko nta wifuza kubaho nabi lisite bimubwiriye bikamwangira ariko buri wese abashakisha kugira ngo agereye kuri iyo mibereho myiza ubukene bwakarande isezerano waba mwiza wakamirwa n'amaboko si byo se yego kandi uzi gusoma buri mudugudu nzi gusoma no kwandika soma iki cyapa cyanditseho ngo soma hejuru hari imibereho biriya bintu banditseho by'uruzungu bizasomwa na gavana ageze kuri ambasade urebe amakuru y'urugo rwawe ukanze kuri karakamu hariho ijambo ryanditseho ngo imibereho umuntu iyo akanze hariya rero amenya imibereho amenya imibereho ye bite ariko ubwo ntabwo wakanda akanyenyeri turebe kumenya iyanjye kandi ari iy'urugo rwanjye iy'urugo rwanjye ni iyawe bavuze ko ari urugo rwanjye ntabwo ari urwawe turumvikanye ubwo nambaye iwanjye mudugudu oya uri mukuru ariko ntarava kuri uru ruvugiro hari igihe ndibuze kutongera kubona uwo mwanya ndagira ngo ntange n'icyifuzo cyanjye ari igihe ntari bugarukaho wigiriye inama icyifuzo cyanjye ndagiha minisita wa roko gavumenti minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uzi uko yitwa mbese rya mwita patrick irindi ryo ninza kujya ku ikoranabuhanga naryo ndarimenya kandi nubwo patrick biri buhinduke w'inyuguti nke patrick uri mu nzira ujyayo icyifuzo nari mfite nyakubahwa minisita ubu abantu bitwa ba bandi twavuga abakuru mu mudugudu turi abakuru b'imidugudu ariko kandi dukorera minisiteri zose tuziha iki muziha serivisi ba mudugudu tuziha serivisi ko ntarajya mu butabera agace kwa mudugudu mu bukungu ni uko mu mibereho myiza ni uko ariko izi minisiteri zidukomatanyijeho ndagira ngo ntume minisitiri unadufite mu nshingano ko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu niwe udufite mu nshingano kuruta abandi iyo ni mukuru ndimo ndakumva neza aba ba mudugudu twese batari n'abahabonye ntabwo ntabwo iki gihugu cyose izindi minisiteri zose zihemba abakozi bazo ukumva ukwezi kugera bakavuga ati akantu kaguyeho ariko umudugudu ukorera izo minisiteri zose ntabwo ndabona ikintu bamutekerejeho n'ibizona ngo niyo bitaba ukwezi hakaba akantu bita kapitisheni njya nkumva mu mashuri na mudugudu akagira akabona cyane ko hari icyihutirwa ibi bintu byose ubu ni ugukora ni ugukirikaho none mudugudu abenshi ba mudugudu baduhaye mwene aka gatelefone hari n'igihe katarenza amakuru twa gitifu w'akagari buriya niyo yabikubwira ntabwo nkunda kumuhamagara ko hari igihe neto akazi atagerayo wenda bazadushakire na ka simatifone mujye mwohereza n'amafoto nicya nta foto ntakabaye nta foto ntakabaye enda musa enda nta cyabaye yego nta foto nta cyabaye oke intore ijabo ry'ijambo intore ijabo ry'ijambo aha reka tugaruka nituze ubu mu ndeba ngiye kuba seriyeze mbese ngiye kuba mutima w'urugo rero ukuntu ibintu bimeze gahunda zose hano zumvikanye ariko impamvu bakanda kariya kanyenyeri bizwi na mudugudu ashobora kuba yararemye inama ya rodo kandi ikigaragara dukwiye kubimenya mwaba muzi ko nta byiciro by'ubudehe bikibaho kandi mwe niho muba nta bikibaho cyo ubizi ute se kandi wambwiye kubamo mwari mubizi
hari umuntu wari ufite imashini yajyaga idusimbuka mu byiciro by'ubudehe, murayibuka iyo mashini? Hari umuntu wayigiraga mu gikapu cye, mumpe amashyi tumwakire. Madamu umuyobozi Deje Waroda ni wari ufite ya mashini yajyaga idusimbuka, bagasanga nasimbutse ngwa mu cyiciro kimwe na minisitiri, bakambwira batugiye nabi, ariko baza kudusubizayo barambwira bati amaboko atareshya ntaramukanye. Birangira turamukanyije. Urumva abantu ntabwo bamenya amakuru y'imibereho, kandi ngo ni wowe uyifite. Ufite toni zingahe? Ufite sisiteme? Reka wenda tugana aho twegereye abaturage bameya, murahorana. Niyo mpamvu ndimo nkwigizayo. Ubuyobozi bwegereye abaturage, apana abaturage begereye ubuyobozi. Aha, ariko duhagarare dutya naba ntacyo tubarebe. Ubu nta byiciro by'ubudehe bikiriho kugira ngo dukosore ya makosa y'imashini yasimbukaga. Sinjya mvuga ibintu mukavuga ngo Scovia agira amagambo, sinarimbi babwiye. Nta bikibaho. Ahubwo buri muturage wese tumuha amahirwe yo kumenya amakuru y'urugo rwe nk'uko mudugudu yabivuze. Umukuru w'umudugudu ukanda akanyenyeri 195 urwego. Tugende akanyenyeri. Abafite telefone wowe gufotora byihorere, kanda akanyenyeri. Abafite telefone tubikore turebe, muza kumbwira ibyo mwabonye. Abegereye iriya mikoro, mwe ntimufate telefone iyo bafure zitangiye kudusakuriza. Abegere hariya namwe ntimukoreho. Abegereye iki kirimo gucama amajwi. Aha, twagiye Deje waruvuze akanyenyeri 1 9 5 urwego. Umwe ngo nta mafaranga ariho, wowe ubanza uyakorere. Bisaba amafaranga? Ntabwo bisaba amafaranga. Ahubwo mureke twumve. Ahubwo bisaba irangamuntu ya nyiri urugo, kuko urugo rwose rugira uruhagarara. Reka nanombereke, turakanda akanyenyeri 1 9 5 urwego. Nitugeraho basaba irangamuntu, urashyiramo iyo uhagarariye umuryango. Ariko nanone iyi telefone ibikubaruyeho nkubi yanjye, minisitiri, reka nguhe nomero yanjye ushyireho amafaranga urebe ko inyanditseho. 0 7 8 urebe ko inyanditseho. Uko minisitiri abibona nawe ariko mubibona, wango ni nomero yanditse kuri Scovia Mutesi, niba ari njye mukuru w'umuryango niko bigenda. Hanyuma noneho ukamenya amakuru y'urugo rwawe, ibyo bikarinda ko ya mashini yagusimbuka. Aho wari utugeze n'imashini yawe. Mwabibonye? Hari ufite icyo yabonye ngo adufashe? Nimba babibonye, mudugudu wawe wabibonye? Mudugudu yaremye inama yo muri Roda. Njye ndashaka ko utari umukuru w'umudugudu. Ntubona ko dufite uwihayimana? Manse wabibonye? Ntubona ko dufite uwihayimana? Urugo rwabo rugira uruhagarariye, ni ukuvuga ngo nawe yarangamuntu akayinjizamo. Reka njyewe nagire Manseri, kandi ngiye kugenda ibyaha byose mbisiza. Manse ubwo ndeba njuko ndi, urumva unyakire nte, tubwire ibyo wabonye. Murakoze. Njyewe maze kubikora kuko ari njye uhagarariye kominote yacu, bahise banyereka bwa mbere, bambwiye ngo ni njye mu rurimi Kinyarwanda, Icyongereza n'Igifaransa. Nahise mpitamo rimwe harimo mu Kinyarwanda, hanyuma barambwira ngo rimwe serivisi z'urugo, kabiri abambaruweho, gatatu n'abandi bakomeje gutyo. Nandikamo rimwe serivisi z'urugo. Hanyuma maze kugera muri serivisi z'urugo, banyereka ko urugo rwanjye nshyiramo nimero y'irangamuntu ihagarariye urukuru mukuru w'urugo, nyishyiramo nimero yanjye 1 1 9 6 7 0 7 7 64. Umuntu atazayishyiramo kuri banki akabikuza? Murakoze.
hanyuma amaze kuyishyiramo bahise banyereka umwirondoro wanjye ubwo rero nari ngiye kujya ku yindi serivisi ya kabiri ivuga abari muri urwo rugo nari ntarabikora urakoze nanse ko nta mugisha wansabiye umugisha nimusabire ngiye ndi umuporoso arakoze cyane ubwo nibwo buryo ngira ngo adufashije manseri nk'uyoboye abandi bagenzi be babana mu rugo rwabo aha hari n'ibindi nibyo tuje ngo nabyo bumve muri ruriya rugo rwa manseri abandi barimo nabo bashobora kumenya amakuru y'urwo rugo bakoresha telefoni babaruyeho noneho bagashyiramo irangamuntu yabo bagahita babona rwa rugo barimo n'abarugize ikindi iyo usanze amakuru y'urugo rwawe hari ibigomba kunozwa gukosorwa cyangwa kongerwa mu tuvuge uherutse kubyara kwibaruka hari uruhinja muri urwo rugo ukaba ukeneye kongeraho rwa ruhinja kugira ngo umubare mwarimu ufite mu rugo niba ari abantu bane babe batanu ugana ku biro by'akagari kakwegereye yaba gitifu w'akagari yaba sedo bakagufasha ubu rero ni uburyo bushya bwo kugira ngo tugire amakuru ku ngo bisimbure ibyiciro by'ubudehe tunakosore bya bindi byose imashini yasimbukaga arakoze cyane deje mumushimirire hari ibindi wari utaravuga ese niba murayizi roda murayizi vup murayizi vup murayizi ngiyo roda roda ngitunganya imihanda murabyumvise roda itunganya iki oya we ntabwo ari byo ariko roda idufasha muri ibyo byahoze ari ibyiciro by'ubudehe birimo irareba uko amakuru y'imiryango cyangwa y'ingo inareba ya vup nyine kugira ngo abantu bashobora kuba bafite ubushobozi bw'amaboko ariko badafite aho bakura ifaranga inatanga inguzanyo ngo iciriritse muri sako noneho ngo biciye muri vup ikaba irimo rero n'aya mafaranga cyangwa ubundi bufasha baha ababyeyi bacu batagifite abana bo kubafasha twita ko ari abashaje babandi bashaje neza ugasaza uri mu nzu ubona icyo kurya wivuza ibyo byose ni roda binyuramo ikabikora kuko burananze kuvuga ko ariyo ibikora ku gitekerezo ntabwo ari icya roda hari umuntu watekereje roda umumera amashyi menya impamvu muyakomye mutyo ntimwamenye uwo ari we mwamumenye nabyumvise ubundi ngiye yambaye ariya yari aya gavana none uwo muntu niwe meya wa Gatsibo hanasoza ikiganiro yaduhaga yavuga ngo arashimira perezida wa repubulika uwo si we ubashajishije neza aba bakecuru none nari menye icyo mwazize ntabwo mwari mwamenye uwo ari we iyo we ntabwo birirwa bagira iyo wavuze barabimenya ntabwo basaba amashyi rero gahunda y'imibereho niyo yasimbuye ibyiciro by'ubudehe ubwo rero bivuze ko mwebwe mutarajyayo si byo mwari mwarijyamo iyo gahunda se y'imibereho ndagira ngo niba mutarayijyamo abayobozi badufashe kumenya ngo usibye kubyikorera ariko utabasha kubyikorera biragenda bite cyangwa mwagiyemo ntimwabimenye mwagiyemo ahantu hari abantu basaga ibihumbi hakabura ijwi na rimwe mwagiyemo yewe ngiye kubaza hano meya ikibazo cyonyine wenda aba ari cyo nsorezaho muri uyu mwaka meya ngwino dupfa ubusa gavana hari na minisitiri baradufasha ikibi ni uko byaba ari ubusa busa nabo ubusa bwo tugiye kubupfa bwira aba bantu mwabashyizemo batishyizemo kuko ntibaramenya ko bagezeyo cyangwa baragendaga ntibamenya aho bajya nk'uyu muhungu ufata amashusho yarebaga uyu muhanda akambwira ati se tugiye i Rusizi kuko niwo muhanda mushya aheruka ariko yisanze ari hano nabo niko babajyanye imihanda isigaye igera hose nicyo kibazo nyine dufashe twumve baba baragiyemo navuga ko bagiyemo hari abishyizemo ariko hari n'abatwegera bakadufasha
bakadusaba yuko tubafasha imyirondoro yabo tukabafasha kuyibashyiriramo kuyibashyiriramo sa nkaho twibutse igikorwa cyabaye kugira ngo abaturage bamenye ko icyo gihe bajyaga mu mibereho bashobora kuba baribazi wenda ngo ni ibarura rya statistique murimo murabarura bo muzahamabati se kandi wenda murimo mubashyira muri gahunda imibereho noneho n'ufite impungenge avuga ati uwo muntu wabaruraga gye yangeze ubwo ndimo utaramubonye nawe tumubwiraho tumusanga byakorewe mu baturage ngira ngo harabagiye babakira mu ngo zabo arabo twakiriye mu nteko z'abaturage ku rwego rw'utugari imidugudu igahurira ku tugari igeze mukora bigafashwa ariko abaturage benshi hari ababishinzwe bagiye babasanga mu ngo zabo bakabafasha kubibakorera gusa abatarashoboye kugera mu ngo kubera igihe cyari gitoya harabahurijwe hamwe ku rwego rw'akagari bafashirizwa hamwe harababyikoreraga kuri telefone zabo nanjye narabyikoreye wowe nta kuntu utabyikoreye n'undi were gusobanura yabyikoreye yera uya me ngwino tujye hakurya hariya ikindi ariko nuko n'ugifitemo amakosa nubwo tugenda mukomeze mumwumve n'ugifitemo amakosa n'ureba akasanga harimo amakosa ashobora kubyikorera akikosorera cyangwa akegera uri umuyobozi w'umuryango abayobozi bari hafi yanyu mu midugudu tugari meya hano ndimo ndagana n'umuturage hano ndimo ndamubaza nti uri umuntu w'umugabo haguruka yabagabo mbakunda bibi noneho urabona ko ari n'umugabo uhamye ariko arafatika afite imbaraga yewe icyo nibariza abo bantu meya arimo avuga warababonye nta gutera ubwoba twarababonye bari bande yari umuhungu wo kwande cyangwa umukobwa ntabwo twabaga tubazi ariko abaga ari umuntu akaza mu rugo akakubaza nk'irangamuntu y'umukuru w'umuryango akababaza nk'amakuru ibintu uburyo mubayeho mu rugo byose ukamubwira babaga bafite za telefone n'ubundi buryo bakoreshaga bwabo tukabona bakagenda bakanadusobanurira ko ari uburyo buzadufasha kugira ngo bazavugure ibyiciro by'ubudehe niko twabyumvaga makuru yari aho leta rega ni ukukora leta yacu ni abaturage namwe niko byagenze ntawacikanywe kuko nagira ngo nsige ba gitifu baveyo hano batwandike tugataha tutanditse ubwo niba mwese mwanditse ndasoza ikiganiro nari mfite habaye hari utanditse hano iriya tenti irimo abayobozi bose n'ababishinzwe barimo n'abayobozi b'amashami haba hari uwo batabikoreye kugira ngo nawe bamwandika ataza gucikanwa arahari ngo nawe ariko rero jya iki urumva jyewe we hari ukuntu meya urakoze wirirwe ariko hari ukuntu ibintu birega biri ni porogaramu ibintu biriho pe ibintu bimeze neza rwose ibintu biranahari n'ibigori bireze oya biragaragara meya biragaragara arakoze nyakubahwa meya w'akarere ka Gatsibo rero ni gahunda ifite impamvu ikomeye ituma twese tugomba kujya muri iyi gahunda yitwa imibereho imibereho ni iki mu by'ukuri twese ibi mubona dukora hano ubwo meya yakiraga abari hano abashyitsi abayobozi mpamvu ribu yirirwa ishaka abakoze ibyaha cyangwa ibigenza ibikumira ni ukugira ngo imibereho imere neza ibigori byawe byeze hatagira uza kubisarura impamvu ku muhanda hano mugenda n'inzoro ariko akantu ko gusarura ibigori meya numvisha amajwi agongana n'andi hajemo ikintu frequence zirasekuranye cyangwa ngo bateme igitoki cyawe aha njye ntabwo nje kuganira kuri gahunda y'ibitoki ariko ubutumwa bwumvikanye si byo nyakubahwa meya ibitoki n'ibigori bizamuye amajwi cyane ku basaza b'abahinzi ibigori ndabyumvise bivuga agiye n'ibitoki hanyuma nanone impamvu ushobora kuva i Gatsibo ku karere nijoro ukamanuka muri uriya musozi ukagenda ufite umutekano ukagera mu rugo nuko bariya abagabo bambaye imyenda abagore baje bambaye iriya myenda yenda kuba icyatsi kibisi abayobozi b'ingabo bari hano n'abandi bahagarariye abayobozi b'ingabo baturindira umutekano ariko twese bigamije ngo tugumane imibereho myiza sibyo
rero kuba utari mu mibereho myiza ntabwo vice mayor social ashobora kumenya ko umwana wawe akeneye ibitabo ntashobora kumenya ko akeneye ishuri wowe utabishobora ariwe wabigufasha ntashobora kumenya ko wagize ibibazo wenda muri iyi minsi warushoboye kwitungira umuryango ukaba ukeneye ubufasha iyo utari muri gahunda imibereho ntabwo ashobora kubona uko agufasha mbese ndagira ngo mwumve ngo umwana utari ku ishuri mwarimu ntabwo amwigisha umuturage w'u Rwanda utari muri iyi sisiteme yitwa imibereho niyo bagufatira mu kindi gihugu ukavuga uti yewe ntuyino wenda waraciye mu dusaka ari bunini ducamo buriya guca mu dusaka ujya ahandi ubukoze icyaha gihanwa n'amategeko ribu isoma amategeko polisi ikagupakira mucamanza akagufunga gereza ikagucumbikira rero ku buryo ushobora kuvuga uti jya nitwa Scovia n'ubundi nari ntuye Gatsibo bagashaka muri gahunda imibereho Scovia akaburamo icyo gihe uba usa nk'aho urimo kwiya ku bwenegihugu ninde ukwiye kuba atabufite hawe ubwo rero gahunda imibereho ni ukugira ngo twese tujyemo tugaragaze ibyo dufite ibyo dushoboye ibyo tudashoboye n'utwunganira rya terambere ryose amenye aho adusanga narinze rero kubabwira kuri iyo gahunda ariko nifuza ko uza kuba atarimo aze kwegera abayobozi bamufashe mushobora kuba urabona twebwe buriya nanjye esopara ariko yaza kugira ibintu ambaza urumva hari ukuntu iwacu habaga hari buza abashyitsi hakaba hariyo amasahane meza amashyi mwe ntabwo mugira amashuka yo gusasira abashyitsi baje ari mu rugo nimugiramo n'ibikombe bishya iyi n'ibintu byose mushobora kuba mwateguye muvuga muti rwose twese turimo ariko nuza kwisuzuma ugasanga utarimo ntuze kurara utageze muri gahunda imibereho yaba wowe yaba udukurikiye uri hirya no hino mwese mugane ku buyobozi bwanyu bubegereye ku kagari kuri ba bakuru b'imidugudu kugira ngo umukuru w'igihugu azabone amakuru akwiye ingengo y'imari niza nk'uko twabivugaga imenye icyo Gatsibo ikeneye ndashoje rero ngira ngo nsubize ijambo abari barimpaye nakumva subize mikoro ijambo ryo ko mvugara noneho kugira ngo bakomeze gahunda ariko abayobozi badufashe kumenya icyo kujya muri iyi mibereho mu by'ukuri icyo bigiye kudufasha twese nk'abanyarwanda kutarageramo wumve ko no kugufasha bizagorana ntuzigere unyandikira uturamva meya nk'ubu nta kintu adufasha wowe ndese nitwa runaka none se gahunda imibereho basanze uburi iki ukeneye iki ati ntabwo jyewe ndajyamo samubwira rero nti meya ntabwo yari bugufashe ntiyari bumenye uko agufasha nawe bamubaza bati wamufasha ushingiye kuki cyangwa kuki wanze kumufasha washingiye kuki mureke rero imikoranire myiza y'abaturage n'abayobozi murabona ko iyi nama itangira niswe umufatanyabikorwa reka tubashimire rero mwese mudukurikiye komeze gukurikira n'izindi mpanuro cyangwa inama bari butugire kugira ngo twese dukomeze kumererwa neza muri za nkingi umukuru w'umudugudu yatubwiye nyakubahwa minisita muze no kwibuka ikibazo cy'umukuru w'umudugudu yari yantumye haza kugenda ndabashimiye mwe mudukurikiye ndi Scovia Mutesi iyi ni mama urwa Gasabo mugire ibihe byiza mukomeze rwose mu muhunde andi mashyi umufatanya bikorwa mwiza adufashije cyane gusobanukirwa gahunda imibereho dusanzwe tuyifiteho amakuru tuyirimo ariko waba koko afiteho akadasobanukiwe ubuyobozi bw'akagari burahari ngo bumufashe nyakubahwa mushyitsi mukuru ndagira ngo uyu mwanya munyemerere mpamagare nyakubahwa guverineri tugezeho ijambo yaduteguriye ishema rya Gatsibo ibakwe mu iterambere twese hamwe turashoboye gukora ibyiza byinshi kandi vuba murasobanutse cyane nyakubahwa minisitiri ubutegetsi bw'igihugu mukaba n'umushyitsi mukuru muri muhango ushoje umuganda w'uyu munsi nyakubahwa mugize inama y'umutekano itaguye intara nyakubahwa meya na nyobozi umuyobozi mukuru wa loda batumirwa mwese baturage bacu ba Ngarama muraho neza kwa minisitiri ndatangira mbashima cyane ko mwifatanyije natwe mu ntara yacu by'umwihariko muri Gatsibo muri Ngarama muri uyu muganda ariko nshime n'abaturage ba Ngarama mwitabiriye kandi muri benshi murasa neza murasobanutse
dushimira n'umufatanyabikorwa wacu Mama Rwagasabo udufashije muri iki gikorwa aho duhereye ko uyu munsi twakoze umuganda twateye ibiti by'imbuto kandi biri gukorwa mu ntara yose ndetse harimo n'ibindi bikorwa byakozwe bigendanye n'imibereho myiza cyane cyane twagiye tureba mu tugari dutandukanye aho bagombaga gusana ubwiherero cyangwa se no kubaka ubundi aho bigiye bikenewe ibyo n'ibindi bikorwa byakomatanyijwe n'ibingibi dukoze by'umuganda wo gutera ibiti by'imbuto ariko n'ibindi biti bivangwa n'imyaka ariko nanone twagize umunsi wihariye bababwiye mu kanya gahunda y'imibereho myiza kujya muri ya system yasimbuye ibyiciro by'ubudehe byumvikane ko tutakigira ibyiciro by'ubudehe birasobanuwe ariko uwaba aracikanywe no kujya ukora kariya kanyenyeri ijana na 95 urwego uwaba aracikanywe kuri ya muturage bivuze uwo bashaka kuba taranageze urubyiruko rw'abakora bushake bashaka kuba taranageze mu rugo yawe nawe yabivuga ku nzego zimwegereye atagira ucikanywa ikigambiriwe ni ukugira ngo tugire imibare fatizo inagaragaza imibereho yacu mu ngo zacu mu masibo ariko gusa ntibibe kugaragaza iyo mibare n'imibereho tubishingireho tugira igenamigambi rinoze iyo tugize uwacikanywe biyumvikana ko byica imibare ikica igenamigambi kwa minisitiri turashima leta ko mu nteko z'abaturage duha ijambo umuturage ariko uyu munsi mwabigize umwihariko kugira ngo abaturage batakomeze batange n'ibitekerezo byabo atari gusa gusoza umuganda rero bagatanga uruhare rwabo mu kubaka igihugu no gutanga ibitekerezo bigenderwaho bishyirwa mu igenamigambi biza bikemura ibibazo duhura nabyo cyangwa se binihutisha iterambere n'ibyo turangaje imbere hari gahunda zindi dufite zikomatanije kugira ngo na wa wundi ufite intege nke mu kwiteza imbere cyangwa kwihutisha imibereho myiza abe yafashwa azamuke n'abandi aha rero gahunda tuzi twese yo kwivana mu bukene ni yacu buri wese akayigiriye akihuta mu bitekerezo ariko no kwiteza imbere buriyo tubikoze mu masibo dukunda kuvuga ngo tumenye ifasi bayobozi n'abakuru mugenzi wacu avuze imidugudu nta kintu cyiza nko kumenya ifasi ukabuza umuturage wawe uyu mibereho ye ikibazo afite n'uburyo ki wagikemura ako twese tugafata n'atagize usigara inyuma dufite ibikorwa byinshi cyane nyakubahwa minisitiri dushima meya yabivuzeho twagezeho intara yacu rero izwi cyane nk'ikigega cy'ubuhinzi twagiye tugira mu minsi ishize imbogamizi zo kutabona imvura mu kanya igiye kugwa murabibona naho itaragwa twishatsemo ibisubizo mubidufashijemo n'izindi nzego kugira ngo duhinge indi myaka ishobora kugira ubudahangarwa mu kuba twabuze imvura ariko turi n'intara izwiho mu bworozi aha kwa minisitiri aborozi bo mu ntara yacu cyane cyane Gatsibo Kayonza Nyagatare barashima cyane ko ejo bundi bahawe amahirwe yo kwahira turibukiranya n'izindi gahunda dufite zigenda zishyirwa mu bikorwa tuzahura mu minsi itaha mu buryo bwagutse bwo kuganira ku mibereho myiza ariko cyane cyane mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane tukibona mu miryango ikibano makimbirane twakoze gahunda y'icyumweru yo kubiganiraho byumvikane ko iyo tunabikoze neza tuba tugiye mu gukumira bya bindi meya yabivuze biza kuvamo ibyaha bya bindi ariko biza no gutuma abana bacu tutababona mu mashuri bamwe bagatana tukabasanga mu biza transit center nk'iyi dufite hano Ngarama kubera ko
akubyumvikana ko umuntu arataye inshingano ahubwo ni wa undi watanya akabura abamuba hafi umuryango rero ni mugari twese turabigiramo uruhare tumaze icyumweru tubiganira ariko tubikomeze kandi noneho turashaka ko umugore abigiramo uruhare nk'umuntu uri mu muryango bitari gusa kuvuga ngo abayihoterwa ashinge ku gitsina ahubwo umugore akadutungira agatoki akajya n'inama y'uburyo ki ibintu byakemuka bikaba byiza kwa ministre ubundi butumwa nk'intara dufite ni ukugira ngo dushishikarize nanone buri muturage wese wo mu ntara gukomeza kugira uruhare kubunga ibidukikije ari nako tugira isuku mu ngo zacu aho turahira aho dutwara abana ku ishuri tugakora n'ijisho rya mugenzi wawe meya yabivuze nagira ngo mbishimangire ko ntabwo bikwiye iyo twumvise ngo hari ahantu habaye kubura ubuzima bw'abaturage kubera ko wenda hari umuturage wacyuje ubukwe agatanga ubushera bukaza kuvamo ikibazo kigeza aho abaturage bapfa ntabwo bikwiye ko twaba ashimye ko tugiye kubaka gare yo gutegera imodoka hano ingarama ubwo hari n'isoko ntabwo bikwiye ko twaba dufite ubwiherero cyangwa tumene n'ibishingwe aho hose hatameze neza ibyo ariko birahera mu ngo zacu uko dusa neza duceye neza ese mu ngo bimeze bite abana barabitozwa ku mashuri ho bimeze bite komite z'ababyeyi ku mashuri babyitwaramo bate ibyo byose nibyo twifuza ko dukomeza gufatanya gushyira imbere twiyubakire gatsi bikeye kandi twabigize mu ruhare kwa ministre munyemere mbatumire muze mugeze kuri imbaga y'abanyagatsibo ngarama ijambo ry'umunsi n'ubutumwa nyamukuru mwabageneye kandi tubashima ko mwahisemo gukora umuganda kuri urwo rw'igihugu mu ntara yacu by'umwihariko muri kano karere muri ngarama ijambo ni ryanyu kwa ministre ishema rya gatsibo ibakwe mu iterambere ishema rya gatsibo ibakwe mu iterambere twese hamwe turashoboye gukora ibyiza byinshi kandi vuba aho nihoho nyakubahwa guverineri w'intara y'iburasirazuba yose akarere nawe mufatanyije abahagarariye inzego z'umutekano ubuyobozi bwa roda n'abandi bakozi ba minaloke twazanye bayobozi mwese mu byiciro bitandukanye baturage b'akarere ka gatsibo nimugira amahoro nishimiye kubana namwe uyu munsi ariko by'umwihariko nishimiye kuba mama Rwagasabo nawe yambonye uyu munsi nawe mumushimire ubundi sikovi abantu bose baramuzi nanjye ndamuzi sinzi impamvu avuze ko aribwo yambona kuko nzi neza ko abanyamakuru be twaganiriye rero ndamushimira cyane nk'umufatanyabikorwa mwiza wegereye abaturage no kuba yashoboye kuza aha ngaha akababaza uburyo gahunda za leta zibageraho ni byiza nkanjye nka minisitiri nishimiye neza ko wankoreye umurimo wakoze cyane kuko namenya aho tugomba kongera imbaraga kandi uzakomereza aho ngaho Scovia ndagira ngo rero nanone mbashimire abaturage ba gatsibo murasobanutse cyane ukuba uyu munsi uko mungana mwese mwitabiriye umuganda usoza uku kwezi kugushyingo mukaba mwateye ibiti by'imbuto ndetse nyakwameya amaze kuvuga yuko buri wese atahana ibiti bitanu ni ukuvuga ngo hehe n'imirire mibi siko bimeze ndabashimiye rero mukomereze aho ngaho ibiti twateye ni byinshi cyane nibyo duteganya gutera biracyari byinshi ariko kubitwara gusa ntabwo bihagije
urasaba kubitwara ukabitera kandi ukabibungabunga kugira ngo kiriya giti kizere neza nuko kizabona ubutaka kizabona amazi nuvuga ngo mbere y'uko umwana ajya ku ishuri ashobora gushyiraho amazi n'undi wasigaye mu rugo akareba ko yashyiraho agafumbire hanyuma cya giti cyacu kigakura neza kigatanga umusaruro muzabikora muzabikora yego ubyishimire hari rero ubutumwa butandukanye mwahawe baba ubwo mwagejejweho na nyakubahwa meya ndetse n'ibyo nyakubahwa gavana amaze kubabwira ibyo byose ni ubutumwa bwanyu Scovia impamvu namushimye cyane yarimo asa naho areba niba ibyo meya avugiye ahangaha ari mu mwabikoze koko sibyo kandi kigaragara nuko muri iki gihe turi mu igenamigambi y'umwaka utaha ni byiza yuko ibyo ibidukorerwa twabigiramo iki uruhare iyo tugize uruhare mu bidukorerwa bishatse kuvuga yuko nibyo twateganyije nta wabisenya turebera siko bimeze niyo bitakozwe hari abo tubibaza tukabaza tuti ese ko twateganyije ibingibi kuki tutabigezeho ndabashima rero nk'akarere ka Gatsibo umwanya mwiza mufite muri ya raporo ya RGB Gatsibo ihagaze neza mu byishimire kuba muhagaze neza rero ni ukubera uruhare mufite mu bibakorerwa ndagira ngo muzanakomeze ariko kandi si ugushima gusa mujye mugira n'umwanya wo kugaragaza ibitaragenze neza kugaragaza ibitaragenze neza ni uburyo bwiza bwo kugira ngo nibura aho bitagenze neza tubikosore kugira ngo dukomeze twibere mu bwiza bugeretse ku bundi muri iki gihe rero turimo dusoza turi gukora umuganda usoza ukwezi turi no gusoza kino gikorwa ikigenamigambi twagitangiriye mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Musanze twaje kugisoreza mu karere ka Gatsibo ni uburyo bwiza bwo kugira ngo dukomeze duteganye ibikorwa bidufitiye akamaro ariko ntibirangire ahangaha ahubwo izabe umuco ukomeza ndetse no mu myaka itaha mu butumwa rero abayobozi babagejejeho nanjye ndagira ngo nanjye mbahe ubundi butumwa ubutumwa bwa mbere ni uko hari ikintu bakomejeho cy'imibereho myiza buriya imibereho myiza mu muryango umuryango mwiza ni umuryango uzira amacakubiri ni umuryango uzira umwiryane ni umuryango uzira amakimbirane muri iki gihe turasanga mu miryango henshi harimo ikibazo cy'ubusinzi negatibo muri abasinzi se negatibo muri abasinzi aha igatibo ntabwo ari abasinzi ni ukuvuga ngo aya majwi ari kuva he ariko biranashoboka amajwi numvise navuga ngo abagabo bari aha ngaha ngo hari igihe binyajya hakurya bakazana akantu kadasobanutse kagatuma bizana umwiryane mu rugo si byo muvuze aha reka tuvuge ko niba binahari ariko ntibikwiye ntibikwiye kuko umuryango urimo amakimbirane ntutera imbere si byo tukagira rero ngo muri igenamigambi ryacu twakoze uyu munsi dufate n'umugambi wo kugira ngo tugire urugo ruteye imbere kandi urugo rutuje rurimo amahoro rurimo ubukungu burimo kuganira ndetse nk'uko biri mu butumwa bw'uyu munsi dukomeze dukoreshe iminsi 16 yo kurwanya ihohoterwa mu ngo kugira ngo niba dufate umugambi mwiza wo kubaka ingo zacu zihamye
urugo ruhamye ni urugo rwiza urugo rudasesagura ndetse urugo ruzi neza gucunga umutungo warwo urugo rufite isuku urugo abana bajya kwiga urugo mbese ruza rukagaragaza imihigo y'urugo nkuko uyu munsi turi gusoza icyumweru kigenamigambi no mu rugo iwacu tugira igenamigambi risobanutse ubundi butumwa nuko muri iki gihe mwumvise nyakwame yavuga serivisi inoze maze igihe ngenda hirya no hino nasanga dufite ikibazo cyo gutanga serivisi reka nyakwame ndetse na nyakwa gavana mbasabe kugira ngo nibura nk'uko mama Rwagasabo yabivuze nimuhoze abaturage mu gihirahiro ngo baza ku karere cyangwa ku ntara kuba batazi ku ntara nge byanshimishije ni ukuvuga ko niba ibibazo byanyu icyanyuma cyagarukira ku karere ariko ndifuza yuko ikibazo cyanyu cyanyuma nibura cyagarukira ku murenge wanyu sibyo ku karere meya kazaraza aze kubabwira ibyo akarere imihigo akarere kesheje sibyo byo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko abayobozi begera abaturage aho kugira ngo abaturage bari bo begera abayobozi kongeremo imbaraga aho byabigeze kuri 80% tugere ku 100% ku buryo nta kibazo cy'umuturage kigenda kidasubijwe ibyo ngibyo bizatuma dukomeza kuba muri bwa bwiza nyakubahwa meya yatubwiye ikindi ni uko sindabyumva Gatsibo ariko ahandi nabyumvise hari ruswa imaze kokama muri serivisi zitangwa ku rwego rw'umurenge ndetse n'urw'akarere iyo ruswa turwanye ruswa twivuye inyuma namwe abaturage mwanga ruswa si mwanga ruswa murayanga ko muyitanga ntayo utanga nababwiye ko ntabwo ndabyumva Gatsibo ni amahirwe ariko n'ahandi hose baba abatwumva bari ahangaha ndetse n'abatwumvira ahandi ni byiza yuko namwe abaturage mwanga gutanga ruswa kuko serivisi abayobozi babereye kubaha serivisi ntabwo mubereye kugura serivisi niyo mpamvu mvuze yuko bagomba kubegera bakabaha serivisi mutarinze mwajya kuyigura ngo munayiyukeho kuko nta kindi dushinzwe uretse kubaha serivisi kandi nk'uko mwagaragaje uburyo mushima ibyo nyakubahwa perezida wa repubulika yabagejejeho nuko mushima ugomba gushima n'abayobozi yashyizeho sibyo uyu munsi turashima yuko nyakubahwa perezida wa repubulika yadukoreye umuhanda mama Rwagasabo ntabwo twari tugiye mu majyepfo ahubwo twari tuje iburasirazuba Gatsibo naho umuhanda ni uwa kaburimbo ndagira ngo mumfashe dushime nyakubahwa perezida wa repubulika ndabyibuka igihe cyose nashaka kuza Nyagatare nkanyura mu muhanda munini nakoreshaga amasaha agera 5-6 rimwe nagera n'i Nyagatare simenye igikoze nkongera nkabyuka natekereza kuzasubira iyo navuye bikangora none uyu munsi kuva i Kigali kugera ahangaha biroroshye cyane nibura amasaha menshi n'abiri sibyo rero nibyo gushima kuba dushima umuhanda n'ibindi biri inyuma n'ibindi bizaza siko bimeze hariya turi kumwe na Roda ni ikigega gishinzwe guteza imbere inzego z'ibanze azakomeza gufatanya n'akarere kanyu kugira ngo bafashe kongera imishinga ibateza imbere icyo nashaka kuvuga aho ngaho ni uko mwange ruswa ndetse n'ushaka
n'uyibasaba cyangwa uwo mubona atabahaye serivisi muje mutungira gatoki kugira ngo natwe tushobore kumukosora. Muzabikora? Muzabikora? Yego. Ikindi ubundi butumwa dufite uyu munsi nuko tugiye kwinjira mu cyumweru kirimo iminsi mikuru mpuzamahanga igera kuri ibiri, umunsi mukuru w'abafite ubumuga. Tugiye guhimbaza umunsi mpuzamahanga w'abafite ubumuga mu rwego rwo kugira ngo nabo tubabone nka bagenzi bacu, kandi tugomba gufatanya mu mibereho myiza, mu mibereho myiza, mu bukungu ndetse no mu butabera. Uwo munsi mukuru uzaba tariki eshatu z'ukwezi kwa cumi na kabiri. Ndifuza yuko abanyagatsibo nabo bazizihiza uwo munsi. Ikindi ni uko nabonye abajyanama b'ubuzima, nabonye aba basore bahagaze hano iwacu, bahagaze imbere zacu, bajya babita abandi babita Yusuf Verontia. Ubwo Yusuf Verontia bivuga iki? Bivuga abakorerabushake, sibyo? Nanone tugiye kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abakorerabushake. Iyo tuvuga abakorerabushake ni mwebwe, ariko namwe mwabamo abakorerabushake, sibyo? Abajyanama b'ubuzima ni abakorerabushake, ndetse n'abamudugudu ni abakorerabushake, sibyo? Ariko turizihiza uwo munsi mu rwego rwo kwishimira uruhare rw'abakorerabushake mu iterambere. Twifuza rero yuko uwo mutima wo gukorera ubushake, wo guha serivisi bagenzi bacu, twawugira umuco nk'uko kera byari bimeze, dutanga umuganda, twubakirirana. Ubu ni umuco wa Kinyarwanda. Turifuza yuko buri wese aha ngaha yagira uwo mutima wo gukorera igihugu adateze inyungu, ahubwo ayikora kubera gukunda igihugu ndetse no gukunda abagituye. Rero dufite uwo munsi mukuru tariki eshanu z'ukwa cumi na kabiri, nawo ni umunsi mukuru uzaba mu gihugu cyose, ndetse manza mwatangiye kumenyeshwa. Turifuza yuko nabyo twaza kubimenya kandi tukazabigiramo uruhare. Ikindi ni uko hari ubundi butumwa. Muri iminsi mwabonye yuko hari ba rusahuramunduru, abantu b'abajura batwandikira mesaje kuri telefone, ishyira ahangaha. Hari ubutumwa bw'uko buri wese ahangaha agomba kumenya simukadi imwanditseho, sibyo? Akenshi abenshi mufite simukadi, ariko abagome, abajura, bamwe bibyeza irangamuntu zanyu, biyandikishaho simukadi mu mazina yanyu. Birasaba rero nk'uko muzi gukanda akanyenyeri rimwe icyenda gatanu urwego, tugomba no gukanda akanyenyeri rimwe kabiri gatanu urwego kugira ngo tumenye simukadi zitwanditseho. Nutamenya simukadi kwanditseho rimwe, bazaguhamagara mu nzego z'umutekano uze kwishyura ibyo utagize ute bitariye. Ni byiza kubimenya kugira ngo nubona simukadi zikwanditseho ure izikwanditseho n'izitari zawe, uzibona atari izawe ugire ute uzisibe. Numva byaba byiza kugira ngo niba twese dufatanye mu iterambere, nuko nta wundi nta muntu waba ushaka kwihisha inyuma y'undi. Rero ndagira ngo mu gusoza soze nanone mbashimira kandi mbasaba gukomeza kugira uruhare mu bibakorerwa, ariko kandi soze nifuza yuko iri gahunda imibereho ni gahunda twatangiye guhera mu kwezi kwa kabiri, kandi tuzakomeza abo bitarageraho tuzakomeza, ariko tumenye yuko nta mpamvu n'imwe yo kubaho
utazi uko uhagaze ira gahunda y'imibereho izadufasha gukora igaramigambi rishingiye ku mibare kandi rishingiye ku bibazo bigaragara mu ngo zacu ni byiza yuko buri wese ayimenya kandi iyi gahunda tukayigira kugira ngo nibura tubone uko natwe dufata umugambi wo kwigira kwigira gira wigire ni gahunda nziza yo kwikura mu bukene twizera yuko buri wese azayigiriye kandi aka yana ngombwa abatayizi tukayimenyekanisha abakorera bushake tugafasha abaturage bacu kumenya izo gahunda ndagira ngo rero mbashimire bikuye ku mutima kandi basezeranye yuko muri izi gahunda ziterambere mwatangiye nanjye ubwanjye nzakomeza kubana namwe muri gahunda ibiti twateye nyabuneka nimugere igihe cyo gusarura nanjye muzambwira siko bimeze nanjye muzambwira ikindi ni uko banjye kwa bayobozi ba Gatsibo nageze aha ngaha numva mfite ibineza neza kuko narebye hirya no hino mbona ibigori bimeze neza ikigaragara ni uko nta nzara tuzagira aha ngaha sibyo rero iyo abaturage nta nzara bafite iyo abaturage bishimye bafite akazi nta bindi baguriramo uretse gukomeza kongera iki umusaruro ndabakangurira rero gukomeza kwita ku murimo kandi tugateza imbere igihugu cyacu binyuze mu guteza imbere ingo zacu ngifite n'umwanya wanjye ku bayobozi gavana meya aho mukorana inzego z'umutekano reka fata aka kanya bifurize noheli nziza n'umwaka mushya muhire murakoze imana ibahe umugisha ubutumwa bwa mudugudu mudugudu ikibazo yavuze kirumvikana kuko icya mbere ni amakuru twemeze icya mbere ni amakuru mudugudu wambajije ari hehe mudugudu wahaguruka nibyo koko nzi ko mufite agatelefone gashobora kuba wamugana katabona rezo cyane ariko hari n'igihe ushobora no kuba warabuze ntuza amafaranga yo guhamagara sibyo turimo turabitekerezaho twacyakiye niyo mpamvu navuze roda kugira ngo niba uri biraga itekereza kureba ngo turebe ko cyashoboka kuko dufite imidugudu myinshi mu gihugu ariko hari icyo tuzakora hari icyo tuzabikoraho kandi feedback izakugeraho murakoze nimumfashe duhuza amashyi dushimire nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nyakubahwa minisita mwakoze kudusura abaturage b'umurenge wa ngarama ndetse n'abagatsibo muri rusange turishimye ndagira ngo rwose mwongere ndetse mushimire nyakubahwa perezida wa repubulika mwemereye ko aza kutuganiriza igikurikiyeho ubu ni morali kuko ntabwo twasoza umuganda tudacinya akadiho turagira ngo iri torero rigejuru natwe twese kandi tuze turifashe rwose tu banyakubahwa abashyitsi muze mu twidagadure mu gihugu cyacu turi mu mutekano abateramihigo iyo ngeze ingarama mugeze hehe turakenyeye turaje tugeze imbere yanyu ntitwambariye guseruka duseruka n'imbaraga dukurikije inama z'abayobozi bacu bahora batugira kubaha buri wese nuko u rwanda utayibonye se girinka utayibonye ni mpande andi cyambere cy'ingenzi kandi mukora suhuka mukomeye u rwanda rwateye imbere n'abashyitsi bahiye uyu mwaka wuhire twese ni mwemerere
muri rusange imiyoborere myiza n'ukomere u Rwanda rwateye imbere nagaye mateke narebye amata y'ingarama mukomeye yewe u Rwanda rwateye imbere nyirabazitirahire nyirabakamahire izina niyo heza dutanga mituweri kuri wiyo inzu y'umuntu rusange imiyoborere myiza mukomere u Rwanda rwateye imbere ni Kigali Nyamirambo iwabo w'indabo z'igihugu mukomere yewe u Rwanda rwateye imbere yarabashyikirahiye uyu mwaka muhire tuzigamiyeheza dutanga mituweri isuku muri rusange imiyoborere myiza mukomeye u Rwanda rwateye imbere igikombe cy'ingenzi yegoye mu iterambere no kubasuza namwe yegoye mu iterambere iterambere ry'abaturage ye Yeah.